Ruboneka atera umupira muremure. Bugesera! Amakosa akomeye y'abadefanseri b'ikipe ya Rayon Sport bahuzaguritse imbere y'izamu rya Patient Ndikuriyo. Yebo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  Faruk Sentongo. Ndani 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 ndani, terekamo terekamo, umunota 14 w'umukino, Bugesera inafungua lango, Bugesera 1, Rayon Sport 0. Amakosa akozwe n'abadefanseri, Ruinda Faruk Seif arabinjirana neza cyane, abaguzagurika, umuzamu araryama, ashatse gukura umupira biranga, barongera birwanaho, Richard araza kubita umupira, ariko Ruinda Faruk Saif wari wamaze kubinjiramo tayari ahita aterekamo pawo. Bugesera 1, Rayon Sport 0. Ngira ngo iki gitego abantu b'inyamirambo barimo barakinjoyinga kurenza hano. Yebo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  Faruk ushose umuzamu, umupira ukuramo nabi, ni ikosa rya kabiri akoze kuva imaci yatangira. Patient amusubizamo uwo bita Pacifique Dukundane, azenguruka stade celebra hano. Igitego Kwizigira uburyo kigiyemo biragaragara ko gitsinzwe na Dukundane Pacifique, nyamara ishoti rya mbere ryashoswe na Faruk. Bugesera 1, Rayon Sport 0. Ubwoba bw'abareba bwiriwe hano i Nyamata, abareba twahoranye mbere ya match, ubwoba bwari bwinshi. Iminota ya mbere y'umukino 17 gusa igaragaje ko bari bafite impamvu. Mu by'ukuri Rayon Sport bamaze kwinywa kera cyane. Oh la la, stade irakonje isa n'iguye mu mazi. Ruvuyanga, tubwire uko bimeze aho i Nyamirambo bamaze kumva iki gitego cya Bugesera. Utabizi neza wagira ngo ni ikipe ya APR yari itsinze, utarizi cyangwa se ari gukinjira wagira ngo APR gishyizemo, ariko mu by'ukuri uravuze uti Bugesera, abafana ba APR bahita bajya ibicu rwose, bishimira igitego cya Bugesera gihise kinabatiza ingufu, kuko bahise bazamukira rimwe. Ngubu baracyafana ikipe yabo nayo irimo kwataka ku buryo bukomeye nubwo itarafungura amazamu. Ubwo rero akaba ari uko gahunda zifashe, abanyabugesera batangiye kujya mu kazi, batangiye kujya mu ngamba. Tatu kufuri iri kure cyane, mu by'ukuri igiye guterwa n'ubundi na kapiteni Muhire Kevin. Reka turebe, arayizamuramo Abedi, Abedi bamushyira hasi, ariko umusifuzi arasanze, aravuga ati ntacyabaye. Attention, contre-attaque ahubwo ya Bugesera, contre-attaque, contre-attaque ya Bugesera, umupira bawushyira hariya, arawuzamukana Yakubu, Yakubu ku ruhande rw'ikipe ya Bugesera, kina neza cyane Yakubu mu rubuga rw'amahina, bati ni penalty ikipe ya Bugesera, penalty, peno penalty ikipe ya Bugesera. Ngabo Isonga Patrick atanga penalty, abarayo bari kubita, bari kugura. Mbega baravuga ati séquence. Habaye iki? Mbega séquence tubonye hano Kwizigira, mu gihe abareba barekeramaga ko bagomba kuba bahawe penaliti ku ikosa ryari rikorewe Abedi Biramahire, ekipe ya Bugesera yambuye umupira, umusifuzi amaze kubisanza barihuta bageze muri surface de réparation, habaho gukoranaho, umusore w'ikipe ya Bugesera aryama hasi, umusifuzi ati ni penaliti y'ikipe ya Bugesera hano. Aba rero ntibabyumva, barashaka kwinjira mu kibuga, abatoza, abakinnyi, abafana ntibumva ikibaye hano kure. Mama mia! Hey! Santa Maria! Hey! Iki ni cyo abantu batekerezaga Hey! mbere y'umukino. Hey, hey! Hagomba kuba ikintu kidasanzwe uko Hatari, byagenda hatari. kose. Oho! Mu gihe rero yarekeramaga penaliti, amasegonda 30 gusa. Yarekeramaga penaliti. Hano amasegonda 10 havamo anyuzemo. Contre-attaque ya Bugesera, avuga ko Bugesera ahubwo penaliti iribuze kuba iya Bugesera. Nyagasani, abakinnyi Yusufu ba Rayon Diagne yavuze ntibabyumva. ati reka nkubite umusifuzi ruzaca Imana. Ntibabyumva, ntibiba. Abandi bakinnyi baramubwira ati we Yusufu Diagne, reka ibyo. Yusufu Diagne ati Abafana reka ibyo. barimo gusa abakinnyi kuva mu kibuga. Mwireke, baramubwira ati wituma tubona n'ikarita y'umutuku itari ngombwa. Oh la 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 la! Bati. Nayisifuye, nayitanze. Yusu Dianya abwira umuzamu ati: "Sohoka mu izamu, ntabwo mbyemera." Ati: "Penalty Arimo ntabwo nshobora aramusohora. kwemera." Nibyo, Yusu Dianye Aravuga arabyumva. ati: "Pasi, yasohoka mu izamu, ntabwo Asohoye mbyemera." umuzamu mu izamu hariya Ati, n'abafana "Ntabwo bati nibyo. mbyemera." Abafana bati Yusu muve mu Dianya kibuga. ati: "Muve mu kibuga." Abafana ati: "Muve mu kibuga." Abafana bati muve mu Bati: "Muve kibuga. mu kibuga." Oh la Yusu la. Dianya ati: "Sohoka, ntabwo nakwemera kujya gufata iyi penalty." Yusu Dianya, abakinnyi ba Rayon Sport bamwirundaho. Kwizigira, Baravuga stade ati, irimo "Yusu abafana batari Dianya." munsi y'6000 hano. Barimo baravuga ati: "Navemo." Oh la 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 la. Hey. Nibyo, umuzamu amusohoye Dianya hanze. arimo ararira, avuga ati: "Ntibishoboka." Oh la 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 Ati: la la. "Ntibishoboka." Ati: "Ntabwo umuntu ashobora kutwiba tureba." Yusu Dianya arimo ararira, amarira yamushizemo. Iyi niyo baruwa Rayon Sport yanditse, Kwizigira, mu minsi 2 ishize. Federasiyo y'umupira w'amaguru mu Rwanda, ibaruwa ya Kamarade SG wa FERWAFA, asubiza avuga ko babizi uburemere bw'umukino ndetse bazagerageza guha umukino abasifuzi afite inararibonye. Abafana ba Rayon Sport bati: "Muvemo." Barimo bararima ngo: "Muvemo, muvemo." Nibyo biri hano kuri Hey. stade y'akarere ka Bugesera. Ibi ngibi umuntu yagomba kubyitega kubera ko Cyane cyane. kubera ko abasifuzi n'ubundi ntibavugwagaho rumwe. Bibaye ngombwa ko polisi bamanuka ari benshi cyane, bagatangira kubadeployinga, bababwira ati: "Muze kuba mucunga umutekano, hatagira umufana winjira Kwizigira, mu kibuga." gusubiza abantu inyuma gato, Hey. aba basifuzi Rwanda Premier League yabatangaje uyu munsi, ariko hashize iminsi 2 Rayon Sport yanditse ivuga kuri buri musifuzi, kuri abasifuzi n'ubundi bari kuri uyu mukino, ivuga ko itemera ubutabera buzatangwa n'abasifuzi batemewe na FIFA. Ibyo federasiyo yasubije ivuga ko atari Rayon Sport yipangira abasifuzi, ndetse ko federasiyo izi uburemere bw'uyu mukino, bazatanga abasifuzi bafite experience. N'ubundi urutonde rwagiye gusohoka, rusohoka ruriho bwana Eric, ruriho bwana Ngabayisonga Patrick. Uwo Ngabayisonga n'ubundi akaba ariwe mu by'ukuri wazengurutswe n'abakinnyi ba Rayon Sport. Aka kanya umuzamu yagarutse mu izamu, yemerewe guterwa penalty. Ibyo muherekeve, umuzamu arimo aramutuka, amubwira ati: "Toka, toka, toka, urambwira iki wowe?" Uwo bita Muhirekeve afite akazi katoroshye. Serumogo Ali Omar yagiye ahagarara mu izamu, yanga gusohokamo, ariko Muhirekeve aramubwira ati: "Mwihangane, mureke batere, nta kundi." Nta kundi byagenda, bagomba kwemera Eba, bagaterwa penalty. Nta kundi, baraterwa penalty, nibyo. Ibi biranyibutsa umukino w'i Musanze ubwo Musanze yakinaga na Penalty APR FC. rwose. Ku munota wa 8. Uribuka match ya Musanze muri iyi saison? N'ubundi Musanze ikina na APR FC. Gusimbuza ku ruhande rw'ikipe ya Rayon Sport. Elenga Kanga. Elenga Kanga Junior. Natsinda iyi penalty, araza kuba ari ufite ibitego byinshi kurusha abandi bose muri iyi Omar saison, Abba. ibitego 14. Omar Abarita Kuma, attention, reka turebe. Goal! Goal, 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 goal! Bugesera, Bugesera 2, Rayon Sport 0. Uwo bita Omar Nying ndetse n'uwo bita Abedi Biramayire bajya gusereburana n'abafana ba Rayon Sport. Ariya maboko barimo barazamura, sinzi icyo barimo barababwira. Bababwira ati: "Byashoboka ko twabyishyura." Bababwira ati: "Mutuze." Barimo baragenda, basinze ibintu barimo barajugunya mu kibuga, menya. N'amacupa y'amazi n'ibindi. N'amacupa y'amazi. N'amacupa ya juice abafana bagenda batera mu Amacupa kibuga. y'amazi batera amabuye. Uwo bita Muhirekeve, uwo bita Yusudian, uwo bita Muhirekeve, babwira abafana ati: "Mureke kujugunya ibyo bintu," ati: "Mureke kujugunya ibyo bintu." Hanyuma rero birumvikana, icyo nakubwira cyo ni kimwe, Lorenzo: aba basifuzi bashobora kuba nta n'ikosa bakoze, na penaliti ikaba ariyo, ariko kubera nyine icyo bita ibyo abantu bari bishyizemo, urimo urabyumva? Kwizigira, ngiye kuko ndi ku kibuga, ndimo ndareba iri kuba, ntabwo ndi butange ubusesenguzi Nta bushingiye version kuri yindi. no, ntacyo ndibuvugeho. Bishobora kuba ari Ndi ku kibuga, Kwizigira, ndi ku kibuga, ndimo ndogeza umupira, ndimo ndabona ibiri kuba, so it is what it is. Ubwo rero abashinzwe abasifuzi n'ibyemezo by'abasifuzi mu kibuga, umusifuzi n'Imana, ni Uwo umwami. bita Icyemezo Yusuf Diagne avuga cy'umusifuzi ati, kirubahwa, nta kintu "Vayo, kirenzeho. vayo, reba no ku minota ndakuzi," ati: "N'iminota utaza kuyinyongera." Iyo bigeze muri situation, Kwizigira, nk'abanyamakuru twe turavuga ngo umusifuzi mu kibuga n'Imana, icyemezo cye kiba gitunganye, nta muntu n'umwe ufite uburenganzira bwo kugira icyo akivuguruzaho. Ibyo nanjye Lorenzo rero nta kintu na kimwe ndenzaho, habe n'akadomo. Umukino uri impraticable. Abakinnyi ba Rayon Sport n'abafana ntibumva ubutabera bwo muri uyu mukino, ntibabyumva. Hanze kabisa abafana ba Rayon Sport baravuga ngo umupira niba ari uyu ntabwo tuwukina. Bose babyanze. Sekanse tubonye mu kanya Kwizigira idasanzwe. Rayon Sport yarekeramye penalty mu masegonda umunani, penalty ihabwa Bugesera. Rayon Sport yazamukanye umupira igera mu rwego rw'amahina rwa Bugesera Football Club. Cyane Abedi Biramahire yafashe umupira ari mu rubuga rw'amahina rw'ikipe ya Bugesera, arawukontorora awushyira mu kirenge, arahindukira ajya kuwutera mu kindi kirenge, abakinnyi ba Bugesera bamukoraho cyane, agwa muri surface, umusifuzi nta gushidikanya arabisanza. Umusifuzi yarahagaze arabisanza, avuga ko na penalty yabaye, havamo avantage. Abareba bagishidikanya bahise batakaza umupira, genda kumera nk'igitego cya kabiri mu gikombe cy'amahoro. Cyane urumva mu kurekarama uhita utakaza umupira kuko uri kurekarama penalty. Nibwo Bugesera yirukankanye umupira igera muri surface, bagenda bubaka cyane, uwo bita Yakubu bamukoraho, umusifuzi ahita atanga penalty. Iyo penalty rero niyo itumye ibi byose bibivuka hano. Uburyohe cyane mu nzozi Loto n'abakinnyi ba Bugesera basubiye mu rwambariro. Ingobyi rero ikaba izanye abakomeretse batamerewe neza cyane muri kakavuyo hariya, ubwo polisi yagerageza guhagarika abafana bateraga uducupa tw'amazi mu kibuga. Hari uwo bazanye Kwizigira bagiye kujyana muri ambulance yinjiye mu kibuga, ubona ko ari insida ikomeye cyane, bishobora kuba aribyo bitumye na match ihagarara, abakinnyi bagasubira mu rwambariro. Ninde n'umufana wa Rayon Sport, urabona ko bagenzi be nabo bamuherekeje inyuma, ni umufana wa Rayon Sport. Ese ko abafana ba Rayon Sport gusa Kwizigira bahagararanye ko batarwanye, uyu mufana ikimubaho gitewe n'iki? Ese ninde wabona wamenya ibyabaye? Reka twibaze gusa kuko ubwo abafana bateraga uducupa mu kibuga hagiyeyo polisi igerageza kubahagarika, ariko mu by'ukuri kesi iyo ambulance yinjiye mu kibuga ku bwatsi Kwizigira iba ari kesi ikomeye cyane, birabibyuya cyane rwose. Twizere ko mu by'ukuri uyu mufana ataza kugira ibibazo bikomeye cyane. Umukino rero ukaba usubitswe. Match announcer akaba yitwa Claude Hitimana, akaba atangaje ko komiseri w'umukino asubitse umukino waberaga hano kuri stade y'akarere ka Bugesera kubera imvururu zahabaye zo gushamirana ndetse no kutemera imikirize y'umusifuzi hano. Kwizigira match irasubitswe.